Kigali's number one hit music station. Turn it up right now. Showtime. 102.3 Kiss FM. 102.3 Kiss FM, Kigali number one hit music station, niyo uteze amatwi. Yannick na Joy twari turi gushakira Odilo umukunzi. Odilo, yeah. Reka tumugerageze twumve umukobwa yahisemo muri aba bakobwa bageze kuri bane barimo Jeanne, Valentine, Nadia na Claudine. Yeah. Mbese ubwonko bwanjye buri fresh ku buryo ibintu byose numva nabifashe mu mutwe. Ncwi. Genda waguhe n'igikayi cya biology kiboroke. Wimbwira biology, we wimbwira biology, niryo somo mu masomo nangaga. Odilon, uratwumva? Yego, ndabumva. Ni twebwe twongeye kuguhamagara. Tukuramutsa. Ndabibonye. Bwakeye neza se? Ntabwo nayisinziye. Ah, none se muri bano bakobwa bose ninde watoranyijemo? Umukobwa natoranyijemo umukobwa bita Mutesi. Mutesi. Ah, si ubu ntabwo wagendeye kuri unyicaye iruhande Muteze na mama. Harya Muteze. Mutesi Nadia. Reka tumuhamagare. Wamuhitiyemo ikizi? Mwana, numvise yitonda, ntarebe. Nkanjye. Ino. Si nkanjye, Odilon? Nawe se uritonda? Umva ukuntu nabanje kubishidikanyaho we. Ndakubwiza ukuri ko wanasanga rero aduhamagaye yicaye. None se Odilon, Karame. ko numva wiryamira kare se, ubu iby'urukundo uzabibasha mwuka byara? Ntibigiye kugucura umwanya wo kwiruhukira? He, Mutesi ahita yaraye no kutwumva. Mute, ndumva wabyumvishe kare ko bagutoranyijemo. Wi. Ndikumva. None se wagabanyije radiyo none ko twa n'ubundi natwe turi kwiyumva, turi no kukumva bikaryoha kurushaho. Gabanya radiyo yawe kugira ngo twumvikane, unumvikane na Odilon. Hanyuma ariko n'ubundi turumva inkuru wayumvisha wakope, ariko wari kumva radiyo. Ah, ni we baturanyijemo rero. Ah. Odilon arimo aranakumva, ariko ngaho ugira ikintu umubwira. Amen. Odilon, wamwumvise? Ntabwo mbyumvise neza pe. Ngo azagukunda kugeza ku iherezo. Yego. Ati yego, yego pe. Mwana, ko yaba ari byiza cyane. Ay, Ngaho nawe ugira icyo umubwira, niba hari icyo wabona urenza hejuru y'ayo magambo, ugira icyo umubwira. None ubwo abikekanye nzarenzaho. Okay, mbese muzuzuzanya muri make. Cyane pe. Gahunda ni iyo rero. None se muratwemereye nimero yawe tuyihe Nadia? Nta kibazo pe. Nadi, nawe yawe tuyihe Odilo. Ah, amahirwe masa. Asante Ndumva sana. muri ahantu muhagurukiye muri tuzapfana. Ewana. Tuzatandukanywa n'urupfu. Inkombe z'uruzi ntizihura n'izindi nkombe. Natwe tuzaba twatashye. Aya, ntimuzatahe. Oya se, oya se, ahubwo ubu turanatashye rero. Ngaho tunabifurije n'amahirwe masa rero, mugire umugoroba mwiza, urukundo rutangire kandi ruzanarangire neza. Nako ntiruzarangire, sorry. Ay, Muzakundane ubuziraherezo. Nabagurira akantu pe. Ahubwo rero cyokoze ubu Odilo ubundi ni wowe wacu ubundi. Njye nzanabasura kugira ngo mubyemere. Ahubwo rero ngaho sawa rero, genda wite kuri Nadia, urukundo rwanyu rwose ruzagende neza. Ngayo nguko rero. Reka dutahe. Yaba n'abandi barangizaga bavuga gutyo. Uramukenyeye. Muramuke, oh, mwirirwe. Yampaye inka nahejo kuva saa 2 kugeza ku isaha y'isaa 4. Abazaba muri mu gitondo ubwo ni mwaramutse, abazaba bari nimugoroba ubwo ni mbese. Na hejo rero yari Anike ndetse na Joy Minyana. 102.3 Kiss FM.